Mwaramutse neza, ni Uwimana Patricia muri kumwe uyu munsi ku cyumweru ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri 2024, tugiye kuganira ku byerekeranye n'ubworozi bw'ingurube. Ni kenshi wowe nanjye twagiye twumva kuri radiyo cyangwa se dusoma mu binyamakuru bitandukanye, tukabona batubwira cyangwa se tukumva batubwira ko ingurube ari itungo ryororoka cyane kandi vuba. Njyewe cyangwa se abakozi banjye nanjye twahisemo ingurube imwe dukurikirana kugira ngo turebe ingurube izaduha mu mwaka umwe. Dufata ingurube imwe y'abakozi bita Nisani. Ni ingurube yari isanzwe ibyara, ariko ikabangurirwa ku isekurume twari dufite. Abakozi banjye hari ukuntu bita ingurube amazina donc barazita pe, kandi baziba utuzina twiza, Nisani n'andi ntavuze, ariko ubwo twafashe Nisani. Noneho duhitamo kuyitera intanga aho kugira ngo tuyishyire ku isekurume. Turavuga tutereka tujye muri gahunda ya leta aho bakangurira abantu gutera intanga, turebe niba zizajya zifata, turebe niba bitazajya bifata, nyuma noneho umwanzuro tuzabona tuzajya tuwusangiza abandi. Rero iyi Nisani twayiteye intanga twakuye mu Yumbu, hari centre d'insémination artificielle. Ni ikigo cya nyiracyo yitwa Harerimana Emmanuel, donc bategura intanga. Ubwo rero baduha intanga z'ubwoko bwa Landrasi, kuko iyi Nisani nayo ni Landrasi. Landrasi, abatazi Landrasi, nigeze gukora ikiganiro ku moko y'ingurube, ariko ni imwe mu ngurube zibyara abana benshi kandi zigashobora kubitaho. Ubwo rero ni uko twabigenje, twafashe Landrasi. Ubundi dufite amoko abiri mu bworozi bwacu, atatu. Dufite Landrasi, tukagira Large White, tukagira n'indi zivanze, ubwo ni atatu. Hanyuma iyi ngurube yacu imaze guterwa intanga ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere 2023, iduha utwana 12. Nyuma noneho bwana bumaze gucuka irarinda, tuyitera intanga twakuye muri VAF Gicumbi. Naho hari ikigo cy'intuza gitegura intanga. Ingurube zabo bazikuye hanze, n'izi zo muri Muyumbu zavuye hanze. Bivuze ngo duteye intanga ingurube zacu tuba aba ari intanga z'amasekurume yavuye mu Burayi. Iyi ngurube yacu rero ku itariki 19 z'ukwa karindwi 2023 iduha utwana 10. Hanyuma yongeye kurinda tuyitera intanga nanone zivuye Gicumbi. Ubwo ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12 2023 iduha utwana 10 nanone. Mu gihe abandi babaga bari kubyina, njye nari ndimo mfasha abakozi kubyaza ingurube. Ingurube zacu zikunda kubyara ari ku cyumweru, kuri Noheli, kuri Pasika. Nimujya mumbara nyine mujye mumenya ko mba ndi kubyaza ingurube hamwe n'abakozi. Murumva rero ko ku itariki ahangaha n'ukwezi kwa mbere, aha n'ukwezi kwa 12, ni ukuvuga ngo umwaka wose ingurube yaduhaye utwana 32. Uyu munsi ndi gukora ikiganiro ingurube yarenze nanone, kuko utu twana yabyaye iki gihe twaracutse ihita irinda. Ni ingurube irinda vuba, iracutsa igahita ikumbura abana bayo, igahita irinda. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ishusho twabonye nibyo koko ingurube ni itungo ryororoka cyane.
kandi n'itungo uramutse uryoroye ufite amahugurwa rishobora kukungukira pe. Urugero, niba iyi ngurube yarabyaye utwana 12 ku itariki 30 z'ukwa mbere, udushashi twayo ubu turahaka. Mu dushashi twavutse kuri iki gihe ubu turahaka, dushobora kuzabigera mu kwa gatatu cyangwa mu kwa kane, ntabwo nibuka. Ariko reka mvuge ko umuntu ahisemo kutugurisha, akaba ati okay, ngewe reka iza mbere nzigurishe zose, akazigurisha wenda zifite amezi 3 zivutse, imwe bakamuha 50,000, ni ukuvuga ko yakora nk'ibihumbi 600. Worora inka ihaka amezi 9, ingurube ihaka iminsi 114, mu mezi 2 ikaba iracukije, amezi 2 akongeraho ukwezi kumwe ukaba urazigurishije. Sinzi niba icyo gihe deja ingurube ari inka iramutse yimye uyu munsi n'ingurube ikima uyu munsi, inka yazajya kubyara ingurube yarabyaye inshuro nk'ebyiri cyangwa imwe, simbizi, ntabwo ndabibaza. Rero ku muntu wenda ufite nanone ndakuvuga ngo izi ni ingurube za kizungu, ni ingurube zororoka vuba, ni ingurube witaho, bisaba kuba ufite amahugurwa, yego no ku bworozi bw'izindi ngurube, ariko uramutse ufite n'ingurube y'inyarwanda ushobora noneho no kuvugurura icyororo, ukagura isekurume iwacu, kuko twebwe ngo amasekurume yose avutse turayagurisha kugira ngo twirinde ikibazo cy'amacugane. Twahisemo gukoresha kujya duteza intanga, kandi murabona yuko bitanga umusaruro nabyo. Ukagura isekurume iwacu ya Randarasi se, ukagura isekurume iwacu ya Rage White, turazifite nziza cyane, igahita ibangurira inyarwanda yawe. Akana kavutse kaba ari imvange y'inzungu n'inyarwanda. Ubwo bwana bwazagira igihe cyo kurinda bugiye kubangurirwa, tukavugana, ukaba wagura indi, mbese tukavugana ku buryo mu gihe cy'imyaka 2, imyaka 3 nawe uzaba ufite ingurube z'inzungu zirushaho gutanga umusaruro. Ingurube rero ni itungo nk'uko bamwe babizi riribwa cyane ku isi, kandi mu Rwanda naho ejo bundi naberetse video yerekana ko hari isoko rinini cyane. Wenda n'abandi batuye mu bindi bihugu hashobora kuba hari isoko rinini. Bivuze ngo turamutse tuzoroye neza, hari abantu njya nganira nabo bakambwira ngo ingurube barazoroye barahomba. Nibyo koko, nanjye mu ntangiriro nari ngeze ku ingurube 80 zirapfa, kubera nabona nk'umwanda, kutamenya kutazitaho nyine, kwa kuvuga ngo ni ingurube manza twarasigaranye nk'eshanu cyangwa 6, sinibuka umubare. Ariko kubera ko umuntu aba yoroye afite intego, kanora ufite gahunda, ushobora guhomba ariko ntubivemo, ahubwo ukavuga ngo ni iki cyatumye mpomba, ugakora evaluation, ukavuga ati icyatumye mpomba ni ibi n'ibi. Cyane cyane ikintu gituma abantu bahomba ni ukutagira amahugurwa. Ikindi ubu ngubu gihari ni ibiryo bihenze by'ingurube. Ibyo birahenze cyane, kandi noneho biragoye iyo ibiryo bihenze noneho utariteguye bihagije, ingurube rwose ushobora kuguhombera. Rero warabanje ugafata amahugurwa, icyo gihe umenya ko zizanarya, umenya ko zizanavurwa, umenya ko zizanakingirwa. Ikindi kintu ni ikintu cyitwa abashyitsi. Abashyitsi batuma ingurube zirwara. Kujya mbona rwose mu bigo bimwe na bimwe aborozi b'ingurube bakira abantu bose bakaza mu biraro byabo. Twebwe uramutse uvuze ngo ngiye Rusebeya kureba ingurube n'iki byose, abakozi bahita bakubwira ngo hagarara hariya, ariko waduteguje ubwo twakwitegura natwe turanyura aha, biragenda gutya na gutya, urakandagira umuti w'amazi, mu mazi arimo umuti kugira ngo ingurube zacu zitarwara. Usibye ko ushobora no gukandagira mu mazi arimo imiti, ariko ukaza wariye inyama z'ingurube, ingurube zirwaye umwuka wazo, umwuka nako wawe. Uramutse uje wariye ingurube, wariye inyama z'ingurube zarwaye,
ushobora guhumeka ugahereza n'izindi ngurube zitarwaye ugasanga zirarwaye. Ni birebire by'ingurube bisaba amahugurwa. Mushake amahugurwa abifuza kwinjira mu mwuga w'ingurube. Ujye kuri interinete mwandike, niba wumva icyongereza wandike ibyo utumva, haza ubworozi bw'ingurube bwinshi hirya no hino ku isi. Niba wumva igifaransa wandike, harazamo byinshi. Niba wumva ikinyarwanda nabwo wandike, harazamo byinshi. Ushaka amahugurwa, wabuze uguha amahugurwa, watubwira guha amahugurwa ariko ukanyishyura. Ntabwo njye natanga amahugurwa y'ubuntu, cyangwa se umukozi wanjye akazapanga akaguhugura ariko ukishyura. Rero mu kanya nari mbabwiye yuko ingurube yarinze. Ngiye gushyiraho video murebe ukuntu umukozi agenzura ko ingurube yarinze, cyane cyane iyo uri umuntu utera intanga, kuko umurindo w'ingurube umara amasaha 72. Noneho ugomba kumenya ngo ndatera intanga ryari. Ntabwo nabyinjiramo cyane kubera yuko ntabwo ari gahunda yo gutera intanga yo kugenzura umurindo uyu munsi, ariko muraza kubona umukozi yicaye ingurube ku mugongo. Ntimuze gutekereza ko arayivuna umugongo, usibye ko n'ingurube ari n'igisore. Ubundi ni kimwe mu kugenzura umurindo w'ingurube kugira ngo uhite utumiza intanga. Noneho twebwe iyo dutumije intanga ni drone izizana. Icyo gihe rero tekereza utumije intanga utamaze kugenzura umurindo w'ingurube, drone ikaza yirukanka ikazikubita urusebeya, wajya gutera intanga ingurube ugasanga nyine ntabwo ari igihe cyayo, uba unahombye. Rero iki cyari ikiganiro cy'uyu munsi kugira ngo tubereke yuko ingurube rwose ishobora kunguka. Ingurube ari itungo rishobora gutuma umuntu arushaho kuba umukire, kandi noneho rikaba ari itungo rishobora kugira uruhare runini cyane mu bukungu bw'igihugu. Mugire icyumweru cyiza rero, naho ubutaha. Mwari kumwe na Uwimana Patricie. Ariko nako iri guhagarara yarinze pe. Hako nisa nirinda vuba we. Niyo nziza. Izagira igihe ajya kwishiramo amezi ari kuba makuru ku buryo itazigera ivamo. Ndikwemera. Irakurya. Ifite umushiha utabaho. Yagufata gute ingana gushyira gupindukira uri he? Ndetse ko nyine biri kunze ufite n'unza ariko ntiyakurya. Ese yapindukira cyane.